Potentiel le professeur. Nono hababyeyi ne bamenya ibibenda kuraya mago ubanze byishure biri buhagarare ubanza porofesa bari bumunyonke ni bihe tandukaniro riri hagati y'umugabo n'umugore Afashe bamwe bita bashofer afata bandati wa beautiful Fayo hanım.
amabwiriza y'ikigo mukumva icyo mwarimu mbabwira hano mwaje kwiga ntabwo mwaje guhabwa kandi mwaje gushaka ibyo mudafite mu mufite ntabwo mwarajana ndabeshya abenshi ababyeyi banyu bishyura minerivare bibagoye n'abandi mutwishyura nabi mugasanga ninze no guhembwa ariko murangiza mugashaka no kugorana najye mumera nk'uyu mwana guhera uyu munsi ugende kwa direkiteri mubwire ko utazongera kwishyura minerivare minerivare yawe izajya iva ku mushahara wanjye Kopu garantis. Kuma mashi. Bunu je wiza bw'umwana w'umukobwa wiga. Nawe zakwe kubundi tsatwigira, sibyo? Shaka demanda permission dare ara tore. Yuvu ahubihagatse. Amazi n'ngweya. Perangi ngo ibyo nzajya nkwanga njye mbisiga ku ishuri. Sanuba ubiwanyu ukaza ukafata amazi y'ikigukigunwa ukagimba kada urwo ikintu. Azagushaka ibintu. Nundi nayizanyiri hanze. Masi. Ndawe ujya kugaruka imbere mbere zakwirukana ushaka. Urumva? Kwasa gusa. Kundi ishuri ryoro. Yende mu cyari hari ariko ubutaka ugomba kumenya ko iri anagari sirikirasoro kare. Anagari sirikirasoro kare hari ubundi imbeba zigenda muri purafu urumva? Kandi ntabwo ari purafu ni ubundi kuki bitazengeye. Tandukanye. Kandi kuko mba kuzuza. Umunsi tugiye kwiga ikinyarwanda. Mubganuka bite eh okay kibazo njye kubaza ni kibazo kimwe ako kawa abantu bazetse eh abana we iti bose baricara hanyuma njye kubaza ibibazo hari amagambo atatu wakoresha mu gushyira inzovu muri firigo wabigenje murakoze njye uko mbibona amagambo atatu wakoresha kugira ngo ushyire inzovu muri firigo ndumva wakoresha urunyanya ukoresha usepe wambwira ko uyu mwana ari abanyeshuri mfite uyu munyeshuri ari mwiza ku ruhu no ku mubiri no mu mutwe aba ari mwiza ngani ubwira kwira ngani cyari Tugira. Murakoze nge numva inzovu atayishyira muri firigo kuko yahita ipfa. Yahita ipfa. Cyara kuko ni mwiza ariko nta kundi ngiye. Hanyuma ubundi inzovu urayifata ukayishyiramo ugafunga kuko impamvu inzovu igiye kujya muri firigo ni inyama z'inzovu zigiye kujya muri firigo kuko ntabwo wayishyiramo ari nzima noneho iki kibazo ni seri ni amaseri tubonye ko uyishyiramo urayifata ukayishyiramo ukayibaga ugafunga ugafunga iyo umaze kuyifata ukayishyiramo ugafunga turacyakomeza ikibazo iki kibazo cyacu ni amasaro indege yari iri mu kirere ipakiye amabuye atanu ipakiye amabuye agahe
mauye ata rumba irakata indege irakata irakata rimwe rirago ubwo hasigaye mangana hasigaye mauye andi urakoze cyane cyakomeza oya hasigaye kahe tumbiye nimba haratakaye uwe rimwe ndabona harasigayemo mauye andi andi yego okay oya hasigaye kahe inyamaswa zose haburamo inyamaswa imwe imwe iyo nyamaswa ni iyi hari harimo amabuye atanu irakata hagwa rimwe twemeje ku statement twemeje ko agwibiri rimwe ntabwo twavuze ngo nangahe yaguye no nibuye rimwe ahubwo twishatse kumenya nasigaye sibyo ahubwo umusubizo subizaho ye mbona iyo nyamaswa yabuzemo ari umuntu umuntu cyane Oye. Nye numva ari intare. Ari intare. Arambuka aca mu mazi numva icyo ni kibazo cyakane arambuka aca mu mazi harimo ingona ntiyabuye ageze hakurya y'umuhanda arapfa uwo muntu yishwe n'iki harose uzamo ni mwabi anyone oh yishwe n'iki Ingoma bizamuye ageze hakurya y'amazi arapfa yishwe n'iki
Thank you.